Nimunyemerere dutandukanye imodokari ya automatique n'imodokari ya manuel, cyangwa se permis zazo. Abantu benshi bakunda kubimbaza, bamaze n'iminsi bari kubimbaza cyane. Ni ukuvuga ngo imodoka ya automatique, nuramuka uyitwaye, ugomba kuba ufite catégorie ya B cyangwa se catégorie ya manuel nk'isanzwe, iriya usanzwe wari ufite cyangwa se twamwe dukorera kera, uzayitwariraho imodoka ya automatique ndetse n'imodokari ya manuel isanzwe. Iyo ni catégorie ya B isanzwe. Mu gihe uzaba ufite catégorie ya automatique, iyi ngiyi twita ngo ni catégorie ya B, iyi twita ngo ni AT, iyi catégorie n'uzaba uyifite wemerewe gutwara gusa imodoka ya automatique. Nufatwa utwaye imodokari ya manuel ufite catégorie ya AT, uzandikirwa amafaranga 50,000 nk'ibisanzwe utwara sans permis. Uhuye n'umwaku ukagonga n'umuntu, uburana icyaha cyo kugonga umuntu cyangwa se cyo kwica umuntu ubigambiriye. Ugomba gutwara ikinyabiziga gihwanye n'urwego cyangwa se n'inzego ufite. Byumvikane neza hano hantu, nizere ko urujijo ruvuyemo. Catégorie ya automatique, utwara automatique gusa, ariko catégorie ya manuel utwara ibinyabiziga byose, utwara automatique, ugatwara na manuel. Nizere ko urujijo ruvuye hano. Menya kandi usome mu muhanda.